Itangiriro igice cya mirongo ine. Yosefu asobanura inzozi z'abatware ba Farawo. Hanyuma y'ibyo, umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvugizi w'imitsima ye barakaza shebuja umwami wa Egiputa. Farawo arakarira abo batware be bombi, umutware w'abahereza ba vino n'umutware w'abavuza imitsima, abarindishiriza mu nzu y'imbohe iri mu rugo rw'umutware wamurinda aho Yosefu yakingiraniwe. Umutware w'abarinda umwami abarindisha Yosefu ngo ajye abakorera, bamara igihe bari mu nzu y'imbohe. Umuhereza wa vino y'umwami wa Egiputa n'umuvugizi w'imitsima ye bakingiraniwe muri ya nzu y'imbohe, bombi barotera ijoro rimwe inzozi zicishije ukubiri, zigasobanurwa ukubiri. Yosefu mu gitondo yinjira aho bari asanga bababaye. Abaza abatware ba Farawo bakingiraniwe hamwe na we mu nzu ya shebuja wa Yosefu ati: "Ni iki gitumye umugaragu? Ni iki gitumye mugaragaza umubabaro mutyo uyu munsi?" Baramusubiza bati: "Ni uko twarose inzozi, kandi akabaye nta wubasha kuzidusobanurira. Yosefu arababaza ati: "Gusobanura si uko Imana se? Ndabinginze nimuzindotorere." Umuhereza wa vino mukuru arotorera Yosefu inzozi ze ati: "Narose ngo umuzabibu wari imbere yanjye kandi wari ufite amashami atatu, mbona usa n'upfunditse, uburabyo burarabye, amasare yawo arahisha, igikombe cya Farawo nari ngifite mu ntoki, nene izo nzabibu zikamurira muri icyo gihereza Farawo." Yosefu arambwira ati: "Ko niko zizasohorwa, ko niko zisobanurwa. Amashami atatu ni iminsi itatu. Iminsi itatu itarashira, Farawo azakuzamura, ashyire umutwe wawe hejuru, agusubize mu butware bwawe, ubone guhereza Farawo igikombe nk'uko wahoze ukora kera, uri umuhereza we wa vino. Maze uzanyibuke, ubwo uzabona ibyiza, uzangirire neza. Ndakwinginze uzavuge kuri Farawo, unkure muri iyi nzu. Ni kuri koko banyibye mu gihugu cy'Abaheburayo, nino naho banshyize muri iyi nzu y'imbohe, nta cyaha nkoze." Wa muvuzi w'imitsima mukuru yumvise yuko amusobanuriye ibyiza, abwira Yosefu ati: "Nanjye narose nikoreye ibyibo bitatu by'imitsima yera, kandi icyibo cyo hejuru y'ibindi cyari imitsima yokeje y'uburyo bwose nshyira Farawo, ibisiga biyindira ku mutwe iri mu cyibo." Yosefu aramusubiza ati: "Uko niko zisobanurwa. Ibyo byibo bitatu ni iminsi itatu. Iminsi itatu itarashira, Farawo azashyira hejuru umutwe wawe, agukuyeho, akumanike ku giti, ibisiga bizakuriraho inyama yawe." Umunsi wa gatatu ni umunsi wo kwibutsa kuvuka kwa Farawo. Atekeshereza abagaragu be bose ibyo kurya, ashyira hejuru hagati y'abagaragu b'umutwe w'umuhereza wa vino mukuru n'umuvugizi w'imitsima mukuru, asubiza umuhereza wa vino mukuru n'ubuhereza bwe, ahereza Farawo igikombe, maze amanika umuvuzi w'imitsima mukuru kuko Yosefu yabasobanuriye inzozi zabo. Ariko amuhereza wa vino mukuru ntiyibuka Yosefu, ahubwo aramwibagirwa.